umugeni wihuse muri uru rugo aratashye kubera ko ari njye wari ufite amasezerano y'ubugeni ni iryo urwara ariko burya umuntu ararikira ubugari kuko yaburiye umuntu akararikira akanyama kuko azi ukuntu karyoha nanjye rero nari ifite ibinkundiriza ijuru byinshi bibitse muri njye numva nkumbuye gutaha ndavuga nti bya byiza Imana yanyeretse birashoboka ko ndaje umugabo arambwira ati hano habaye ubukwe bwihuse hano habaye ibyo kurya by'ubwoko bwose wirinde nturire kuko ushobora kugira ibingorane kandi abantu benshi baje harimo baje kugufasha umubabaro n'abaje kugushungera nturire rero amfata mu kiganza arambwira ngo uracyari muto nushaka ukabona umugabo uzashake nutamubona uzanderera abana Imana izagumugisha aho rero ndashima Imana maranye nabo 21 abahungu n'abasore n'abagabo umukobwa urumva nawe afite 21 n'ingumi rero Yesu aramfasha afata mu kiganza aritsagira ngo umusozi Imana yambwiye yari yambwiye mu gihe cyo kwarwarira ambwira ngo nkujyanye ku musozi witwa ubupfakazi uzumva ibyo utigeze kumva umusozi mba ngugezeho dukomeje kubaha ikaze mwebwe mwese mubana natwe ku Mpuhwe TV ngende Clement Bagemahe ndabakunda ndabemera kandi mwese abantu mubana natwe rwose turabubaha cyane uyu mwanya ni umwanya mwiza mu Mpuhwe TV dukunda kubazanira abatumirwa batandukanye kugira ngo badusangize kuri byinshi Imana iba yashyize ku mitima yabo ni muri urwo rwego rero turi kumwe n'umumama twicaranye ahangaha muri studio z'Impuhwe TV. Mama muraho neza muraho cyane amakuru ya ni meza ko mutavuga cyane ndongera ijwi muraho cyane Yesu nashimwe amen turakwakira mu Mpuhwe TV kandi wisanzure wumve ko tuguhaye ikaze urakoze cyane abadukurikiye bakeneye kumenya uburiwe hanyuma dusangire ku buhamya ufite ugiye gutanga ubuhamya ku rugendo wagenze mu buzima bwawe bwose ariko bakeneye kumenya ngo ese muri bande mutwibwire mushamake urakoze cyane mazina yanjye nitwa Nyasabimana Scholastica gituma hariya narigunnye nuko kwiranga muntu bararikase ariko nitwa Nyasabimana Scholastica ndi umubyeyi abana 3 mfite umukecuru mabukwe turabana mama we yashoje urugendo ejo bundi mu kwa munani ndi umukristo nakijijwe mvuka i Rusizi Burengerazuba akarere ka Rusizi torero rya Gashonga mudugudu Beteri rya Deperi niho nakiriye Yesu nakira Yesu numva musonzeye nakira Yesu numva ndushye nakira Yesu aranduhura yinjira muri njye avugana nanjye yinjira muri njye nicyo gituma ngeza si yindi mpamvu ariko nzanywe no kuvuga kugira neza ku mwami Yesu urakoze cyane mama Scholastic urumva Schola urakoze cyane ubundi se kwita mama nde mama Esther witwa Scholastic wajya n'umwana witwa Esther wanyita mama Esther bundi za saa murazikunda Scholastic undi Esther nguko mama Esther turakwishimiye murakoze cyane murakoze shuti bakunze rero mama Esther ariwe Scholastic Nyiransabimana mwamubonye yifuje kutugezaho ubuhamya ashifuza kuguzaho ubuhamya burafasha yumvise urugendo umuntu yagenze mu buzima bwe iba byiza cyane kandi biranafasha bigatuma nawe utekereza aho ngaho uri cyangwa mu rugendo ugenda rw'ubuzima ko bishoboka ko nawe waharindirwa Scholastic mama Esther twakwishimiye ubuhamya ufite nubuhe
ese urugendo rw'ubuzima bwawe ni ubuhe? Reka duhere ukiri umukobwa, wabayeho umukobwa, byakugendekeye gute? Uza gushaka bigenda gute? Kutubwiye ko uri mama w'abana 3, urumva warashatse cyangwa warashatswe? Okay, no gushakwa byose birasa. Duhe ubwo buhamya, wabayeho gute ubuzima bwawe? Butubwire mu nshamake uhereye mu bukobwa bwawe. Mu bukobwa bwanjye papa yapfuye ndi umwana muto cyane, mfite imyaka 6. Tuba mu buzima bugoranye na mama na bene mama, ariko nkura neza. Mama yari umuntu w'umunyamuco, ufite ubwenge, uzikurira agatoza umwana umuco. Rero nkura neza, igihe kigeze 18 ndarongorwa, shaka umugabo mwiza w'imfura uri cirahani kubite mama. Tumaranye imyaka 5, Imana irambwira ngo ku isi haje ibintu bikomeye, atazihanganira Roteri ndamwejeje ndamucyuye. Roteri Rehoteri ndamucyuye. Noneho umuhanuzi wari ubihanuye, twa turangije ivugabutumwa ry'amaparuwasi 3, ndavuga ngo ni umusore arakomeye, ni igiki se kimujyana? Undava hirya angira atya, zabyibagirwa ngeze imbere ya data, ankubita urutoki mu mpanga, aravuga ngo uravuze ngo ntashobora gupfa, no gupfa dore arapfuye. Nawe nkujyanye ku musozi witwa ubupfakazi, uzumva ibyo utigeze kumva, uzamenya ibyo utigeze kumenya. Nari umuhanuzi ubusanzwe, nirirwa rwose ngenda neza mu mwuka, mfite impano n'indimi, ndi capu cyane. Oya, icyo gihe nyine ndi umudamu, ndi mu rugo, twarakoze ubukwe, ngenda ndi capu, mfite amajwi menshi, komunikasiyo z'Imana ari nyinshi kuri njye. Ariko uwo munsi sinigeze ngira ngo habe na ya. Numvise ubwo buhanuzi mu matwi yanjye, numva burakomeye, numva burakaze. Kimwe nuko muri 94 nta muntu wari usigaye iwacu, yari njye nyine na mama dusigaye. 94 wari utarashaka? Ni narashatse. Ushatse ryari? 92. Ubwo rero numva ni ibintu bikaze Imana imbwiye, ariko ndasenga, turataha. Tugeze mu rugo n'ubundi undi muntu araza aravanga umugeni wihuse muri uru rugo aratashye, kubera ko ari njye yari ufite amasezerano y'ubugeni n'iryo urwara. Ariko buryo umuntu ararikira ubugari kuko yaburiye, umuntu akararikira akanyama kuko azi ukuntu karyoha. Nanjye rero nari ifite ibinkundiriza ijuru byinshi bibitse muri njye, numva nkumbuye gutaha. Ndavuga nti bya byiza Imana yanyeretse birashoboka ko ndaje. Buracya tujya mu cyumba, umunsi wa 3 tugeze mu cyumba, Imana irambwira ngo nakana kibavuga amazina, umwe aracyariho undi yarapfuye. Mu cyumba cyanyu cy'amasengesho. Ati dore bamutuye uburozi buvuye Uganda, arapfuye ko ari kubyara abahungu. Imana irongera irambwira ngo bamutuye uburwayi bwitwa igihimbigenge, mfite ububasha bwo kumukiza, ariko isaha irageze ngo mucyure. Byarihuse rero, ndihuta. Amezi 6, kwezi kwa 7 aba abyimbye inda yonyine. Jya gusenga, Imana irambwira ngo sinda gusa, abyimbye n'amaboko, abyimbye n'amaguru, abyimbye n'umutwe. Ubwo bahise bamuruka? Arabyimba ukuguru kumwe kungana umusozi, arabyimba ashize icyumweru abyimba ukundi kungana umusozi. Indi irushaho kuzamuka, amera amabere nk'ay'abagore. Umutwe urazamuka, ndabyibuka njya gusenga mu butayu, tugisenga urabyumva. Yazeyo Imana irambwira ngo dore egera imbaraga zanjye aba arizo zigufasha, kuko ugiye kujya mu rugamba utashobora kwirwanirira. Ati dore ugishyika urasanga umutwe wazamutse. Ndagenda ngeze mu rugo ndamusohora, mutera amazi mwanika hanze, sanga umutwe wazamutse, waduze. Abarundi bavuga kuduga, waduze ugera hejuru. Ndabireba umutima urandya. Ariko pasiteri umukozi w'Imana aransanga, Selemani kumuvuga ntacyo bintwaye, arambwira ati rero mwana utavuje bazagira ngo twamukundaga. Ampa inama, ndagenda
cyane umugabo wanjye kwa muganga, baganga barasuzuma bafata ibizamini babura indwara, ariko barambwira ngo arwaye diyabete. Ariko umuforomokazi mubyara wanjye wari urimo aca ku ruhande arambwira ngo nta kintu afitemo, kubera ko rubabaza bashatse kugira ngo bakwikure, ariko ni negative. Ugenda usenga Imana yawe igira ikindi gukorera. Amucyura, ngeze mu rugo nshaka kumujyana bita Igihundwe. Ninjoro arambwira ngo madame, tugira musaza wawe, tugira mukuru wawe, ntugira muramu wawe tuvukana, ningugwaho Igihundwe umuntu uzakuntabara ninde? Imodoka injyana iraboneka, ariko izangarura maze gupfa ushobora kutazayibona. Rero ngomba gutaha, iki nicyo gihe cyanjye. Umugabo rero ndekeraho, umuturanyi waruzanye imodoka ndamuhakanira, aranasuzugura, arantuka cyane, anyita igicucu cy'umugore, aravuga ngo nta bwenge ugira. Ndamwihorera, ndaceceka, kata imodoka yaragenda, nguma mu rugo. Kwezi kwa mbere kuri 28 umugabo arambwira ati hano habaye ubukwe bwihuse, hano habaye ibyo kurya by'ubwoko bwose, wirinde nturire kuko ushobora kugira ibingorane. Kandi abantu benshi baje, harimo baje kugufasha umubabaro n'abaje kugushungera. Nturire rero. Amfata mu kiganza arambwira ngo uracyari muto, nushaka ukabona umugabo uzashake, nutamubona uzanderera abana, Imana izaguha umugisha. Aho rero ndashima Imana, maranye nabo 21, abahungu n'abasore n'abagabo, umukobwa urumva nawe afite 21 n'ingumi. Rero Yesu aramfasha, afata mu kiganza, aritsagira ngo umusozi Imana yambwiye, yari yambwiye mu gihe cyo kwarwara, irambwira ngo nkujyanye ku musozi witwa ubupfakazi, uzumva ibyo utigeze kumva. Umusozi mba mugezeho, narababaye. Umusozi wo kubabara utangiye ubupfakazi. Okay. Tangira umusozi wo kubabara, urimo ubukene, urimo inzara, urimo agahinda. Bene wacu 59 nabo batwambuye amasambu, tangirana n'ibibazo. Umugabo apfa ndi mu nzu y'ibyatsi, nta hepfo nta haruguru, ariko mfite ivi ngarikira hasi, ivi ngahamagara mu ijuru, ngapfukama. Ivi ryanjye nararipfukamishije, mpamagara ijuru, mbwira Imana ni Mwami Yesu, uraza ubane nanjye muri iki gikombe cy'ubupfakazi. Mfite imyaka 27, kuko hari amagambo menshi bari bambwiye ngo icyambere uzarwaragura nudashaka umugabo, icya kabiri uzarwara kanseri z'inkondo y'umura, icya gatatu uzarwara ibibyimba, uzaza uryama ntubyuke. Ndashima Imana, ndabyuka nuko urabona ko nkomeye, meze neza rata. Rero barabimbwira, biza mu matwi yanjye n'ibindi ndashaka kuvuga bibi. Hura rero n'urugamba ruba rurasutamye, inzara birinjiye, karwanira n'umwana ibere. Nasigaranye uruhinja rw'amezi 3, ngwanira na rw'ibere, inzara ikanja, yanyonka nkumva amaraso amanutse mu mutwe, nkumva niyo ari gukurura nkarimushekuza, ngareba ngasanga siyo, ariko urumva mwene ayo mashereka nayo ku maraso. Mpura n'umubabaro, umugore mva hasi ndananuka, ndakonkonyoka, sigarana ibiro 47. Abo mwasenganaga se ntago bayibonaga ngo bagufashe? Iringira Umwami Yesu, ndabwira abankurikira, biringira abantu, va ku muntu ntacyo yagufasha, muntu ntacyo yakumarira, ariko Umwami Yesu, Bwana sifiwe Yesu, afite ububasha bwo kubana nawe akakugendaho muri iyi nzira y'ubunyerezi bw'ubupfakazi, muri iyi nzira yo kurera abantu udashoboye, muri iyi nzira y'igicuku kibi cy'umwijima. Hari umugabo witwa Yesu, abana nawe akakugirira neza. Igikomeye nabonye muri icyo gihe, mwarimu yabwiye abantu twasenganaga ati muntu wese uzajya kwa roteri w'umugabo tuzamuca. Abaraza mu gitondo barabimbwira, arongera atanga itangazo. Mwarimu watuyoboraga ku rusengero aravuga ngo umuntu ushaka umugore ajye kwa roteri. Abagabo rero urabizi n'abarokore ndi bahishanye,
bahita baza mu gitondo barabimbwira. Ako sindi kuvuga cyane. Bamaze kubimbwira numva mbishyize mu gutwi. Ababoni bande ni abagabo. Baranambwira ati rero ntabwo tuzongera gusengana nawe. Murakoze. Nabaye umwaka wose rero. Abo twasenganaga biba ngombwa ko Imana inyigisha umuntu, ikanyigisha n'igihe, ikanyigisha n'isi. Begerayo bose nsigara njyenyine. Ndashima Imana ko ntabaye njyenyine, nabanye na Yesu. Muri icyo gihe rero umwaka wararangiye, yanzu ibihundi nshangukiraho, akazavamo ibishorobwa hejuru bikagwa hasi. Ni ibisimba, ibintu by'ibisimba. Mwebwe muri abanyamujyi mutarabaye mu cyaro ntimwabimenye. Umunyamujyi ndabizi ibishorobwa. Imvura yagwa ngatega udusafuriya n'udusahani, hakagwa n'amazi ameze nk'amaganga y'inka. Mba muri uwo mwijima, ariko ndavuga ngo nkunze Yesu. Mbitamo neza, ndavuga ngo sinzahemuka. Kandi koko iyo upfakaye uri mutoya uba uhuye n'umwijima. Nahuye n'abagabo, mpura n'abagore, mpura n'abasore. Abagore bangira inama. Tubwire ukuntu byagendaga rero bakubwiraga. Abagore baraje barambwira bati shaka umugabo muryamana, ufite imikoshi, ufite imiziro, ufite imyago. Icyambere nucuruza tuzunguka, ntacyo uzaronka. Nuhinga ntacyo uzeza. Mana ushimwe. Ibyo byansohoyeho. Ndavuga ngo ngiye gusenga. Ndamanuka ndasenga. Narahinze ngaha kameze ibigori n'ibishyimbo, hamera ibyatsi byitwa uruhatete bimera nk'amasaka kandi atari amasaka, aba ari byo bizamuka. Natera igiti cy'umugombo kikazaho umuzi muremure utipfundika ngo ube umwumbati. Icyo gikombe cy'umubabaro mpura nacyo. Umuyaga ugaturuka i Burundi, wacu ni za Rwimbogo, umurenge wa Rwimbogo Rusizi. Ugaturuka i Burundi no muri Kongo Kamanyu, ugahitira muri za nsina z'iwanjye, ukazibirandura nkarya igitoki ariko mvuye mu isoko kandi mfite urutoki. Umuyaga wo kwa 4, umuyaga wo kwa 10 wahoraga mu kwanjye. Isaha yo kugeragezwa iriho nirangira wihanganye, ijuru rizakwereka gukomera kwaryo. Ibyo byose rero mpura nabyo. Abagore bakuze nibo bangiriye iyo nama. Ugomba gushaka umugabo mukaryamana, akagukuraho imyako, akagukuraho imikoshi, akagukuraho imiziro. Oya, navuze ntihunga njye gusenga. Ibi bintu hunga njye gusenga, ntaza gucumura ko Uwiteka ngakora ibyangwa n'amaso y'Imana. Ndagenda njya mu cyumba aho bita mu gakombe. Nkigera ku muryango, umukozi w'Imana arasohoka, aransumira, arambwira tumva ngo kuyaho imyaku, ngo ukijije imikoshi, ngo kuyaho imiziro mwana wanjye, ngo uhaye kurira mu ntoki z'abazungu n'abirabura, abakire n'abakene, kuramburiye ikiganza, zakujya imbere, ijisho ryanjye rizakugendaho, zakunyuza ahakomeye, kugirire neza. Mbishyira mu gutwi, ndavuga nti bya bintu byari biriho ariko Imana irantabaye. Ndangije ndataha. Naracuruzaga singira ikintu ntora, nkarangura nk'abandi, nashyiraho ibyo gucuruza hariya bikamberaho, bikarangira amafaranga yose ahombye. Niko abagabo bandi diri bashaka kuncyura, abansambanya bakigendera, n'ibyo bashakaga. Uya ndago babigeze. Yewe nakunze Imana. Nyizwa nabonye abagabo 3. Ubwo sinsubiye inyuma. Ngewe nakira umwuka wera. Nari nicaye mu cyumba. Ndimo nibaza ko abantu bari gukijwa. Muri 92 abantu bari bafite ububyutse. Nagiye kubona mbona ijuru rirakingutse. Hamanuka abagabo 3. Bambaye amakanzu y'umweru, bahagarara ku kantu kabahagarara kwa kagatabure kari hejuru yacu. Uwo hagati yari afite registre nini, arabumbura, ahamagara amazina yanjye. Iyi mirimo dukorera mu isi niko no mu ijuru bimeze. Arangije arambwira ngo ibyaha byose wakoze, uri umwana umenya ubwenge, nibyo wiri ukora. Kandi nari masengesho iminsi 2. Cyo gituma ijambo rivuga ngo ushobora kuba uri umugeni mu gitondo, saa 6 n'ubukiriwe. Kubera iki? Aho wanyereye ukava mu nzira nziza. Rero arambwira ati ihano.
ndatura ntangira kwatura numva ibyaha byinshi binjemo ndatura ndaboroga mvuze induru abanyamasengesho baramfata baransengera babagabo umwe aravuga ngo uhereye none nguhinduye icyaremwe gishya nkuzaniye mu nzu yanjye kumbera umuhanuzi uhanurira amahanga ndavuga ntaha kumva nyine abanyamahanga niba bandi twita abapagani babaturanyi bazaza baza nkuzura umwuka wera ubwo nyine nahise mbatizwa mu mwuka wera gira impano yo kwerekwa yo kumva amajwi ikirere gihindutse kumenya ibibaye mu Burundi ibibaye hehe bikaba biraje ku muturanyi bikaba biraje nawe mubwira bigashyika Yesu nashimye rero ni ibihe birebire byo kubana n'Imana yari yarabitse muri nge bitari gutuma ncumura ko witeka ngo n'umugabo byatumye babagabo baza guteka wasubiza ikizi nabatukaga oya ntago umuntu w'Imana atukana wabwira iki ntago umuntu w'Imana atukana barazaga akambwira ko akeneye ko ndyamana nawe akambwira nti jewe sinjya nsambana nkunda Imana kandi harimo bene data ko nyine utaza kugira ngo n'abapagani mu nzu y'Imana yego nyine bivamo kugenda bamvuga nabi hariho wigeze kubwira abandi ati Mamiseri yavuze ko adashaka umuntu w'umugabo ugera iwe muramenye aransebye aranyandagaza ndatuza mupfuye ko wamwangiye ndavuga nti rero uyu mugabo Yesu ngubwire uri umunyamakuru nahisemo neza n'ukuri ubwo rero urwo rugamba narwanye narwo baransebya banyandarika bamvuga nabi ndavuga nti bo ntacyo bitwaye ngumane Yesu mfite agatenge kamwe ku mubiri wanjye mfite umwana w'uruhinja runyaraho na pamberisi ubwo se urumva araho nari kuyikura nta twari utubindo nyine anyara gutya zikashyikaho Imana impa imbaraga iranshoboza bigezeho undi nawandukira mu muhanda haranduka aranyandagaza ndaceceka ndatambuka babafite kandi babesha undi we yanandukiye iwanjye mu irembo abaturanyi ibindi kuvuga nibabibona bazahita bamumenya aranduka yifata mu mifuko arikatura cyane aravuga ati Mamiseri ni igicucu cy'umugore nta bwenge agira ibibazo bizakubaho uzabyirengera ntawe uzagutabara maze rero ikigeragezo kirakura inzira ashwanyuka ari umuntu wihagije ubushobozi umugore ari inshuti yanjye araza ati Mamiseri ngwino papa runaka araguha shitingi ndagufasha ariko nanga kuvuga icyo dupfa ngo ndasenya urugo rw'abandi hari abantu babibihaha akavuga ibintu byose ntiyubake ahubwo agasenya n'ibyari byubatse umudamu yarakurangiye umuntu wawe ushatse ko muryamana umugabo we kandi umugabo yaraguterese dufitanye nyine defu dufitanye bifu kuko wamwangiye yego ndamubwira ndi mama runandi bishoboka arambwira ati ngwino ndamugufasha ndashima Imana yanguye mu nzanyakatsi yarakoze Yesu yaramugufashije twagiyeyo ndamubwira ati papa runandi Mamiseri afite ibibazo cyane ugeze wareba ariko Yesu wajuru uhimbazwe ndakuvuze n'ukuri nibutse icyo wankoreye icyo gihe ati muhereza agashitingi nk'uko uzihereza abandi nyamara we n'uwo mugabo we muri kurebana turi kurebana gutya tuziranye gahunda aravuga ijambo rikomeye ngo araseka ngo none se ngo Mamiseri ngo nawe se ngo wangenera numva umutima wanjye umutima wanjye urabyimba numva urabyimbye kuko muri nge nanjye ntabwo ibyaha ndavuga nti umutima ntariko iki kintu nari nacyanze atuye mutabare ntahashyira abana inzu yarashwanyutse birakomeye rwose muhereze shitingi nk'uko uzi abandi yari afite ubushobozi noneho rero arayinyima turasohoka umudamu arambwira ngo mupfiki ndaceceka mupfiki ndaceceka kitamubwiza aya kitabwiye umugore mu gihe dupfa ko yanterese aransaba ngo turyamane ndabyanga ari igihe wabimubwira rero ukabura wucanye umugore ntagire umutima utuje yashyika
agatongana akarwana ukabushenya urugo rw'abandi. ariko iyo ucecetse Imana yagurutse kukuvugira ibintu byose birakuyoboka. reka rero ntaruke. isaha yarageze ndangije imyaka 5 ndakora ngo bigende byaranze. inzivu udukaho umugabo yari yarasigiye zitera zigashisha gusa ngizirabye ngo zishyireho agatumbwe. nza mu mujyi wa Kigali kuvuga ubutumwa. twari mu Biryogo. Imana irambwira ngo mukozi wanjye ngo ndakwemeye ngo kandi ndakwishimiye ngo noneho ngo ngukuye mu nzu yitwa ibyakatsi. niryo urwara ndabareba abo bagabo twaturi gusengana ndavuga nti buriya abangaba nibo bayubaka. rero utekereza gutabarwa kwawe kuzava si wo guturuka. Imana yibikiye inzira nyinshi z'amasugi zitigeze zinyurwamo izanyuramo ikagutabara. uko ni ukuri kw'ijambo z'amasugi. amasugi ni zitigeze zinyurwamo zitigezemo ikirenge. Imana igice inzira yibikiye yayo ikahanyura inzira y'isugi ikayicamo ikagutabara. nshingiye ukuntu yantabaye icyo gihe. rero Mwami Yesu yangiriye neza arantabara. ndezi kahwa ndataha nyine mva i Kigali. nezi kahwa nyinshi ndazeza bikaze. sanga mu rugo nari mfite ihene imwe yabyaye abana 4 babandi bakura ku munsi. wageze mu rugo mu butumwa bw'izikawa za zindi ziteraga. Imana isukamwe umugisha. ihene yanjye byara 4 mfite ibikoko by'ibisake. nari narahebuye. umuntu agomba kwihangana mu kigeragezo, akihangana mu mwijima, akihangana abuze ibyarya, akihangana agakomera ukaguma ku Mana. Imana ntijya ibura uko ibigenza. isaha iragutabara. yabigenje iki? nashyitse mu rugo sanga umugisha wari imennye iwanjye. igisake nkakigurisha 6,000 n'abakongomani kandi zikaza. ndabyibuka icyo gihe zari nk'ibikoko 8. ndagurisha amafaranga. Imana ikingura ubwenge. burya umukene umushinga wiwe ni ndararira iki. ariko noneho Imana yazanye akengishyiraho maze kugashyiramo ikandasoromesha n'abakozi. ikiro cyo gihe kirazamuka kigura amafaranga 1,200. neza imifuka 5 ya kawa. ndashoza amagare nanjye wa wundi ndararira iki. numva ubwenge buraje ngomba kubaka. za hene ndagurisha. abaturanyi baranyoboka ati zi hene ni cyororo tugomba gufata ku iki cyororo ngabacayo nshaka. kubera ko Imana yasutsemo umugisha bakaza bakayampereza. ndubaka ndarangiza. nyakatsi Uwiteka arayihakura burundu arakubura. mena amabuye n'andi masoko yo hirya no hino aradudubiza kuri njyewe. haleluya. ibisubizo birizana. ubundi iyo ugeze igihe cyo gutabarwa ibisubizo bikwizanaho nk'isoko itobotse. rero ndubaka ndapamvuma ndazana umuriro ngewe na Yesu tuzana n'amazi. ibintu biba byiza. abashyitsi b'i Kigali badusura bakaryama heza. ariko hari ikintu gikomeye. nagiye kugura matera Kamembe. ngura matera barayizinga. ndavuga ndiko mutambaye amashuka. ati n'amashuka se nayo turagwana na matera ndi yego nyine. turajya hariya mwarira soko. habaga isoko ry'inyuma. turajya hariya mwarira soko ry'inyuma. ariko Yesu azagira umuntu musirimu. nukuri kose. ati ugure y'amashuka. mamagaro twari kumwe ni Medi bite ko bambwiye ko amashuka ntayo bambati niko bigenda. umva ndu Yesu yanguye ku cyavu ameze nk'ahavu. ndashima Yesu. noneho rero urugendo warugenze. abana baraho ugishaka wese ubabona. abana nyine twaragumanye. ugishaka wese ubyara. nahise mbyara. muri iyo myaka 5 twari tumaranye n'umugabo nari mbyayemo 3. ariko mbyaye 2 biba ngombwa ko ntangira gukuramo inda. nkuramo inda 3 mu mezi 9. za mezi 2. noneho rero bankorera icyo bita cristage. ni ibintu bibabaza bigukura umugongo bikubabaza mu nda bikagera ku bwongo. ariko nta yindi nzira
cyari ikigeragezo cyanjye. Rero ndasenga, igihe kigeze umuganga aransinyisha iya gatatu yavuyemo, arambwira ati rero uratwandikira unasinye ko utazongera gutwara inda ngo ugaruke hano. Naho ati uravuga ngo ngewe amazina yanjye ninongera gutwara inda sinzagaruka hano, kuko bavuze ko batazanyakira. Arabinyandikisha, ndabyandika, ndabisinya. Ndangije ntashye, arambwira inama, arambwira ngo utahe ujye iwanyu, tukiri umukobwa wo kubaka urugo, kuko umugongo wawe urimo urasukumwa, niwongera gutwara inda uzisuka hasi, uzapfa nabi. Hari ibidashoboka kuwa muganga, hari ibidashoboka ku muntu, ariko Imana iri mu ijuru ijya ibishobora. Ndabyemera, burya abaganga n'abayobozi, ndabisinya, ndataha. Ngeze mu nzira ndibaza ngo bo iwacu ntaho mbana na mama, ni kwande se mpungira. Ndabyibaza ndabana, ariko rero pasiteri Semuhungu adukingira atuje kwitandukanya urupfu, kereka urupfu cyangwa Kristo agarutse. Rero tubyaye tutabyaye, ndabyemera, reka rero ngende ndegereze gupfa basi. Numva nijuje kwezwa, njya mu mwanya wo kwezwa, buri kamwe kose nditunganya. Ntabwo natinze amezi 2 nari nsamye, ari wowe uyu mukobwa witwa Esiteri, nari nsamye. Icyo gihe umutwaro wari taritaba Imana. Ubwo nasubiye inyuma gatoya. Noneho rero ibimenyetso by'uko indya igiye kuvamo numva ndabyumvise. Iyo zajyaga kuvamo nabonaga akagare k'umuriro kakaza kiruka pa imbere yanjye, kagahagarara. Niyo n'abandi mu bandi kazaga gutyo, ntabwo yandaragamo. Nongagira imibabaro y'abagore, ntabwo wayimenya wowe, ibiramfashe. Ndiyeza, nditunganya, ndavuga nti bo sishobora kujya kwa muganga. Reka rero niyeze. Ntabwo nari kujya nyine, ni uko bari bambwiye. Kujya no ku bindi bitaro atari ahantu wasinyiye. Erega mu cyaro tuba dufite amasante du sante make. Hanyuma wowe waje kumubyara neza? Jujujyu iryo joro maze kwiyeza nagenda ryama, mbona Yesu. Nariyejeje, ndagenda ndaryama, ntegereza ko ndi bupfe. Nta cyizere nari mfite cyo kubaho. Noneho rero ndaryama, ahubwo ndasinzira, imisongo irahagarara. Mbona Yesu araje, aza atari umusore munini cyane, utari mutoya cyane, aza ari kavirirana. Burya ducungurwa n'amaraso koko. Aza avirirana amaraso menshi, habaho urusaku rwinshi. Abantu baravuga ngo Yesu araje. Ngewe ndavuga ngo niba aje n'ibirenge ku isi simwemera. Jambo ry'Imana riravuga ngo azaza hejuru y'ibicu, yohereza abamarayika impande enye z'isi. Rero nge simbyemera. Ngiye kubona mbona arinjiye, araza nkoraho ku rutugu, arambwira ngo nzanywe nawe, byuka mvugane nawe. Rero si inzozi, ndabyuka. Ubwo inzozi zari zashize, ndabyuka ndicara. Arambwira ngo nditangiriro kandi ndi iherezo, ibi ngibi byakubaye ntibizongera kukuba ukundi. Ndagukijije, tuzongera gukuramo inda. Nguhaye umwana azavukira igihe, amazina ye yitwa Isezerano Esiteri. Abantu bose bazamureba, bazatangara, kandi ndi kumwe nawe, nzabana nawe, nzakugirira neza. Bazakuroga n'ibizagufata, n'ibigufata ntacyo bizagutwara, ndakugose. Mbanda rero umugabo baramfashe, akisengera, ndamubwira nti wikomesha, ntabwo ari abadayimoni, ndi kumwe n'umwami Yesu. Ati ko bakubujije kwigigiza, ndireka nigigize ahubwo. Bamvuye ku gitanda njya hasi, ndabyina, niyumva neza ko nkomeye mu nda, numva ndakomeye, ndabyuka, ndagenda, ndagaruka, nihuse, ndabyara, mbyara amahoro. Umwana wanjye arakura. Niwe rero papa we yapfuye afite amezi 3. Arakoze cyane, afite ubuhamya bukakaye kuko yagize urugendo. Hanyuma rero waje kugira imigisha, kuri ubu ngubu bimeze bite rero? Ubu ngubu bimeze gute? Mashimwe ufite na yahe rero? Urumva wagenze urugendo rurerure, ariko naho ngo umwana wigeze ajya mu kiyaga aheramo, byabayeho? Cyarabaye. Umwana w'imfura yakoreye perime, ajya ahantu mu Bugarama muri city gushaka akazi, akubara imodoka. Ariko ahantu yaracumbitse bakajya kogera mu Rusizi. Noneho kuko nta dushe bari bafite,
agezemo rero n'umwana wo hejuru ntabwo iby'amazi abizi aba yiroshyemo umuvumba wa Rusizi ubu uramuhubukanye. Rusizi ni ikigezi kinini cyane, ruba ruramutwaye agenda urugendo rw'ikirometero kuko nagiyeho barahanyereka. Ariko Imana inkorera igitangaza. Nari nicaye Nyarutarama, Imana irambwira ngo nguye urupfu mu nzu yawe, ndagukijije nkurinze amarira. Baba barampamagaye hari saa 4 ati Paul yarohamye amazi yamutwaye. Numva ni inkuru mbi, tariko turamurohoye ari ku nkombe turi kumufasha. Bahamagara ambulance iragendera amanuka iva Mushaka iramutwara bamujyana kwa muganga baramufasha. Imana ishimwe yatanze amaboko y'abantu ku ndengera, baramufasha, baramurutsa amazi, baramukonsultation mu matwi, bamureba impande zose, bamushyira aho ngaho. Ubu ni muzima turi kumwe, ndashima Imana amukuye mu Rusizi rutamwishe. Urakoze cyane Sikola, tugushimire cyane. Ufite ubuhamya bukakaye, wagenze urugendo. Kuki wafashe icyemezo cyo kudashaka umugabo? Wabitewe n'iki? Icyemezo cyo kudashaka umugabo, nabonye umuntu ashaka n'abana b'abahungu bakunda kugira ingorane, bagira ubuzima bubi. Numva kandi muri nge Imana yahise inkoresha cyane. Imana ubwo umugabo agipfa niho yatangiye kunkoresha ivuga butumwa nambukiranye imipaka. Nambutse Gatona Gikampara mvuga ubutumwa mara y'ukwezi, igihe cy'ukwezi ndataha. Imana intuma Bujumbura kundahango nca ku Kanyaru kuko nazakureba ibyangombwa hari muri ADPR bari bagikorera mu Gakinjiro. Ndagenda njya kundahango komeza za province Makamba, Gitega, Nyanzarake, nkagaruka Bujumbura. Rero ndangije n'ubundi Imana intuma mu gihugu cya Kenya Nairobi. Mana rero kuko ari ziko ndahazi irambwira ngo ntuzarenge Nairobi nuyirenga uzapfa. Ibyo kunyica narabibonye simbivuga. Tijyo jyanzanye. Nageze mvuga ubutumwa. Bantu b'Imana baranezerwa. Ariko abakozi ba Satani kuko nasenyaga ibyabo barandakarira. Baransaba kunjyana mu Mombasa. Ariko ari gahunda kunyicirayo. Nibuka ko Imana yavuze ngo sinzarenge Nairobi. Ndabaririza kuko nari maze y'amezi 2. Mbaririje pastor arambwira ati Mombasa ni kure naho bihurira. Namwe nese pastor ngeze na hano ko Imana bivuze wumva kuki mu mpata kujya mu Mombasa kandi wowe nawe ubizi wamfashije regionali wa Nairobi. Ntubivuge ngo bisobanure ariko uvuge ko bidashoboka nawe umfashe. Byari bikomeye nabyanze ariko bo bakambata kujyayo. Ndangije rero ndabuvuga. Ntago nagiyeyo. Urumva nakoraga mu ntambara. Navugaga ubutumwa kugira ngo abantu b'Imana bakizwe bagarukira umwami Yesu. Harimwe abatambaga batambiranya bingi. Rero bo nibo bashakaga kunyica. Nabirokotse. Barongera barantumira asubirayo. Ndumuvandimwe wabo. Urakoze cyane. Abantu wagigeragezwa cyane n'abantu musengana mu nzira yo gupakara ukabura umutware wawe ati rwose abo dusengana baje bantereta. Wabifashe ute kuri ubu ngubu ubona se abantu bagenda bahinduka cyangwa umuntu apfakaye n'ubundi akomeza guhura n'ibyo bigeragezo cyane cyane nabo basengana cyangwa n'abandi ku ruhande? Umuntu amenya urugendo rwe. Ntavuga ibyanjye ku bandi simbizi kandi n'uwanyiyambaje ngo mufashe si ngombwa kubivuga. Navuga ibyanjye ngiye napfakaye mfite 27 nyoboka n'igitero kingana gutyo abantu baba banzi. Arabo muhura se murebana baje bagerageza? Ntabwo bagusabye imbabazi? Ahubwo murangana hagati yawe nawe habamwe urwango rukomeye. Kuko ubutumviye icyifuzo cye. Ariko jewe nifura. Nkagendana n'abashaka abo duhuje tukajyana ku ivi tugapfukama tugasenga Imana. Abo babandi nyine oya ndiyifura. Akagenda kabatera umugongo akagenda. Wavuze uti bari abagabo bafite abagore ariko n'abasore. N'abasore? Yego. Abasore bagashaka gutereta ariko ngo mubane. Harimo abaje ngo tubane. Ati cyatumye utemera abagabo. Ngiye cyatumye ntemera abagabo.
nashakaga kuyoborwa n'Imana si uko bataje dukorana mariage ku mucyo ku mugaragaro ahubwo nagize umurimo w'Imana uraguka muri njye umurimo w'Imana uraguka kandi nkumva nkunze ijuru mu mutima wanjye nkumva nkunze ubwami bw'Imana cyane kuko hari ibibitsanyo bihambye muri uyu mubiri wanjye hari by'amaso yabonye mbitse muri njye bintera rero kugira umutima ukunze ijuru cyane bituma udashaka n'ubu udashatse umugabo happy ntawe daweze nunabona ko njaje urashaje ufite nk'imyaka ingahe se buriya ndakuze da urabona mfite nka 70 ingahe wowe nkurikije uko ndiko ukomeye ntabwo waba uri munsi y'imyaka 55 ndi mfite 51 51 ariko washaka ndakuze abana banjye ngigumanira nabo barakira abasore ntibarashakwa na Esther ntarashaka bihinguye neza mu barakira barusizi cyangwa mu bahe twarimutse turi Kigali zanikoreye mama wa 83 kuko apfuye afite 85 nza nikoreye mabukwe yafite 98 bafite ijana turi kumwe mama yitabye Imana ejo bundi mu kwa munani nose kuri ubu ngubu muri Kigali ubahute rero muri ubwo rugendo rwose ubeshejweho n'iki mbaho neza da mbaho neza rwose ndarya turishyura inzu sinjya ndenze ukwezi numva ntacyo nshinja uyu mugabo umva icyambere yarambwiye ati uzabe icyo nshaka niko nuba wowe icyo ushaka ntibizakunda umbi imbere ngugenze uko nshaka Imana irambwira ngo nkugize taburo abantu bigiraho rero nabayeyo abantu bakaza kumbaza ushobozi cy'aba bakecuru bashaje umwananirana ushoboje iki kubana na nyoko bukwe ningiye mabukwe mufata nka mama ni umubyeyi ndamwubaha hatagifite abana bamufasha ngewe nzamufasha nanjye kugera mpfuye cyangwa we nambanziriza mushyingure rero mbataburo y'ibyo bintu abantu bakandeba bakavuza induru none se ubwo ukoreme ihe mirimo se ku buryo yabigutunzana muri Kigali ivuga butumwe gusa cyangwa hari n'ibindi ukora umurimo w'Imana nta kinyoma nshaka mugabo nageze i Kigali ngewe naracuruzaga ko ari ubuhamya burebure aretse nkazagaruka kubugutanga uduha ku kantu gusa twumva ukuntu Imana nyine irinda umuntu kugeza igihe uri kuba muri Kigali bisaba imibare bisaba gutekereza cyane ntabwo ari ukwicara nese wabeshejweho n'iki n'abo bana ni abasore n'inkumi baba bakeneye gufata amafunguro ya mu gitondo ku manywa nimugoroba abakecuru n'izo nzu n'ubundi buzima sinzi barashobora kuba baranagiye baragize amahirwe bakajya no mu ishuri wabashishijwe n'ihe mirimo Imana nikubwira ngo nzagukurikirana izagukurikirana yarampaye isezerano irambwira ngo nujya ikuzimu nzagukurayo nujya munsi y'urutare nzagukurayo nujya mu kirere uzansangayo mbi imbere imbuza gucuruza hagati y'ibyo rero bikomeye bikakaye Imana yambujije gucuruza nari mfite inzozi nkabona ndahantu ku nyanja ndi kuroba amafi meza kandi menshi kayoza nkayasusurutsa ku kazuba ndabigumana ndabibana rero njya gucuruza Imana irambwira ngo uhereye none bihanurwa n'umusaza aracyariho uhereye none ntuzongera gusubira mu isoko yitwa Roporo aracyariho arahanura tuhereye none uko Imana ivuze ngira ngo igiye kumbwira nyine ko ngiye gukira dukunda ubukire ati ntuzongera gusubira mu isoko gucuruza ugiye kugendana nanjye tuvuga ubutumwa bwiza ndamureba kuko nari mfite irari ryo gucuruza ubuzima bwanjye ko ari ugucuruza numva byahanuye simbikunze ndavuga ntariko uyu musaza uwamugira ngewe akabana na mama n'amabukwe ubu ngubu bakamubuza gucuruza n'aba bana yabaho ndumva imbwa bayikubitiye mu Bugarama iravuga ngo ejo gishoma rizarema ndivuga vuba ejo ndagiye arongera arahanura ngo nubirenga ukajya mu isoko nzagufata mu ijosi ngukubite hasi ngugira akabarore muruzi isoko ryose kandi igishoro uzakibura naho waririraga bahateze cyamunara nuko byagenze none warabiretse sinakubwiye ko ngira byinshi
sinakubwiye ko ngira byinshi ugira byinshi bigutunze nyine ngira byinshi by'ubuhamya wabimbwiye kuri ubu ngubu muri Kigali ubayeho gute ukora ibiki muri Kigali narahageze ndavuga ntoya ndacyari muto cya kabiri mfite imbaraga ngomba kujya gucuruza nivuga butumwa ndabona ari rikeye ni ngomba kujya gucuruza ngashakisha ndagenda njye Gitarama darangura ndazana ibintu Imana yohereza umugabo w'Igitarama ukiri mutoya aravuga ngo mama ngo irambwiye ngo ikurebeye mu rukundo rwayo reka kwirirwa ujarajara izagutunga neza kandi hinduye uburyo ndavuga ngo ubwo itambuje gucuruza ndasubirayo nasubiye rero ngigera mu isoko umuntu arandeba w'umumama arambwira ngo mama ngo wowe Imana irambwiye ngo numvise ijwi ry'Imana rimbwira ngo icara hasi kuko ibingibi uzabyanduriramo ngo ntizakwicisha inzara ndataha ibyo natahanye byampezeho ndabimena ibindi ndabitanga ndangije mu nzozi zanjye mbona umugabo wandambagije yaje akiza numva ngize ubwoba nkorwa n'isoni kujya gutora intebe cyangwa kumwinjiza ngo mugire mu nzu karibu birananira wandambagije hari mu nzozi noneho mbona nkozwe n'isoni ndangije wehe yiha agatebe araza nyicara iruhande ari kumwe n'abandi bantu babiri ubwo bari batatu arambwira ngo mva ntuye muri Amerika ubu rero imibabaro ufite yose si uko ntayizi ndayizi ariko nzanywe no kuguhumuriza ntuzongere gusubira mu bintu by'ubucuruzi ukomeze umurimo wanjye nzagutunga nzakwambika nzakugaburira nzakugirira neza nzabana nawe nkwisinyeho buri kimwe cyose haleluya mbona ibyo nari ndimo yabisandaje byasandaye arangije arambwira ngo sinkujyana ngiye kwitegura nimara kwitegura nzaza dukora ubukwe ngujyana mandakangutse ndatura ndihana ndabandi nagucumuyeho Uwiteka uwo mukwe rero ni umwami Yesu yego nyuma yaje kwigishura kimeze gute ndacyari ku mikorere y'I Kigali uracyari ku mikorere y'I Kigali ubwo nyine nahize nihana ibyo gucuruza numva se kwambuza gucuruza naricaye hasi vuga ubutumwa nkora umurimo w'Imana sinjya sabiriza aya rwose mvuga ubutumwa ndarya ndanywa ndambara ndishyura inzu n'ibyo bimbeshejeho none se ko utashatse umugabo abagira ikibazo nk'icyo bagashaka abagabo hari iteka abaciraho se abashaka abagabo rwose ni byiza umutima wiwe umwemereye agashaka neza akagira urugo rwiza nta teka namuciraho kuko ni uburenganzira bwiwe none ubu se gutereta byarahagaze nta kigutereta aba bantu biyongeyeho nabi Kigali ntabyo rwose byararangiye nakuze nabaye umukecuru urakoze rero turagushimiye uwaciye mu bintu bikomeye abantu bababwira iki mu masegonda ni iki kintu bababwira mu bijyanye n'ubuhamya watanze bo bitwara ute mu bigeragezo bitandukanye nk'ibyo wagiye ucamo ababirimo bo wababwira iki cyangwa n'abandi byazageraho inkoni ya mbere yo kwitwaza mu bigeragezo no mu rugendo rukakaye rw'ubutayu ni ukwakira Yesu nk'umwami wawe ukamwikoreza imitwaro yawe yose n'imibabaro yawe yose ukabimwegurira ntugende usubira inyuma ukavuga ngo mbisemo gukorera Yesu ukamaramaza kandi ariko nawe ukaba ufite ijambo mwavuganye iyo ufite ijambo mwavuganye ugenda ubigendera bikakubera inkoni witwaza wahura n'ubunyerezi aho uhuye n'ibikunyereza ukavuga ati Yesu yavuganye nanjye waba uburaye rimwe ukavuga ati reka nsenge njye kwivi bampereza ibiryo n'ukuri nizo nama abantu bagiye bakujya hirya no hino bakagutererana musengana abandi bagatereta ukabangira bakakugira umwanzi warababariye cyangwa cyabafitiyeho inzika narababariye umuntu yari umunyamubiri ajyana n'umubiri umuntu yari umunyamwuka ajyana n'umwuka narababariye turanavugana nta bibazo komeza mama Esther Scholastique Nyirasabimana tugushimiye ikiganiro uduhaye kijyanye n'ubuhamya bw'inzira waciyemo turagushimiye cyane nakoze cyane nshuti bakunzi dushimiye Scholastique twaganiriye avuze byinshi ubuhamya ku buryo mwe ku bundi
twizere ko nawe aho uri hari icyo wumvise cyangwa se ushoboye kuba wagira icyo uvanamo kugira ngo kigufasha nawe mu rugendo rw'ibibazo runaka wahura nabyo. Tubashimire cyane rero, mukomeze mukubwe neza cyane, kandi twizere ko n'ubutaha uzagaruka noneho ugafata n'umwanya wo kuvuga ijambo ry'Imana. Uzaza? Nzaza rwose. Murakoze cyane, nanjye mbashimire, mukomeze mubane natwe ku Mpuhwe TV, turabakunda cyane.